Bitereke duce mu makuru atandukanye twihuta kugira ngo tuganire kuri El Clasico. El Clasico ariko by'umwihariko Super Coupe yabo yakiniwe muri Saudi Arabia, yakiniwe mu ijoro ryakeye. Ikipe ya FC Barcelone yihanangiriza ubugira kangahe ikipe ya Real Madrid kuko babatsinze ibitego bitatu ku bitego bibiri. Rafinha yongera gushimangira ko ibyo umugore we yavuze, yibaza ati ese umugabo wanjye akina muri basketball cyangwa akina umupira w'amaguru nyuma yo gutangwa kw'igikombe cya Ballon d'Or. Ubwo hatangwaga Ballon d'Or yahise yibaza icyo kibazo agiye ku mbuga nkoranyambaga ko mbona atatekerejweho ko ari gushaka kuvuga ngo abantu barirengagije, baramwirengagije kandi akora cyane. Ijoro ryakeye yatsinze ibitego bibiri muri bitatu kuko harimo icya Robert Lewandowski, bibiri bya Real Madrid bitsindwa na Vini ndetse na Gonzalo Garcia. Nuko Barcelona yisubiza Super Coupe yo muri Espagne. Eka kwizigira hari ibintu afite buriya ari byo duheraho mu gake injire mu mubiri. Songira ngo reka twinjiramo neza cyane ibyo mfite genda hera muri line up kugira ngo tuze kuganira ibyo bitego bitatu kuri birundi byinjiye byagenze bite byavuye ni bande bakoze amakosa ni nize departement zirwaye ibyo byose tubyinjiremo neza cyane. Umuntu bikunda cyane yitwa Kidarapo yaravuze ngo nta muntu wakora isesengura dahere kuri line kuko nituza kugera ngo kuri ngo na description yuko match ari imeze kuko bire Kidarapo kuko gusa arabikunda cyane bafite ishingiro kuko nituza kugera muri Super Coupe yacu ishingiro ryose ni line up ifite ikintu nyine cyane isobanura tubihaye Kidarapo n'abandi babikunda cyane. Joao Garcia niwe wabanje mu izamu rya FC Barcelona. Pau Cubarsí na Eric Garcia bari mu mutima wa defense. Alejandro Balde kuri gatatu, Jules Koundé kuri kabiri, Frankie de Jong na Pedri bari hagati mu kibuga. Lamine Yamal, Fermin Lopez ndetse na Rafinha bari batatu bakina mu mugongo wa Lewandowski. N'undi urwabyumva mu buryo bw'imipangire bari 4 2 3 1. Nuko umutoza Hans Flick yari yayipanze ku ruhande rw'ikipe ya FC Barcelona. Ku ruhande rwa Real Madrid yari Thibaut Courtois mu izamu, Dean Huijsen ndetse na Aurier Tchouameni bari mu mutima wa defense. Raúl Asensio yari kuri kabiri, wo bita Fernandes Carreras yari kuri gatatu. Bane bari hagati mu kibuga barimo Eduardo Camavinga yari kumwe na Jude Bellingham, Fede Valverde yakinaga asa nk'uwengetse na Rodrigo ku rundi ruhande. Hanyuma Vinicius Junior yari makinana na Goncalo Garcia. Nuko yo yari panze bari 4-2 nk'ibisanzwe. Nibwo buryo bw'imipangire ku ruhande rw'umutoza wa Real Madrid Xabi Alonso. Ikipe rero umunota 36 waruhagije kugira ngo Rafinha batsinze igitego cya mbere. Vinicius Junior yatsinze igitego cyo kwishyura biba 1-1. Hanyuma bita Robert Lewandowski yatsinze igitego cya kabiri mu minota 45 yari yarangiye bongeyeho iminota 3 y'inyongera. Hanyuma bita Goncalo Garcia nawe aratsinda bajya kuruhuka ari ibitego 2-2. Icyari gisigaye mu minota 45 nuko abantu bibazaga ngo ni igice cya kabiri turi buze kubona kimeze gute cyane. Rafinha yaze gutera umupira asa nk'uwanyereye aryamye hasi, maze bita Raúl Asensio awukoraho akora deflection, umuzamu araryama. Hari ku minota 73 birangira bibaye ibitego 3-2. Real Madrid rwana no kuba yakwishyura yinjizamo ba Mbappe bari bagize ikibazo cy'imvune kugira ngo aze kushaka uburyo babona igitego biranga. Arda Güler arinjira. Remplacement zose za Real Madrid zezo kurwana no kugira ngo byibuza babone igitego ariko biranga n'ubundi batsindwa ibitego 3-2. So ibyo wavugaga rero nuvuga ngo mu mikino 6 iheruka ya Clasico Real Madrid itsinzwemo 5. Wango Barca batsinze 5, bayitsinze inshuro imwe gusa mu nshuro 6. Hans Flick final 8 akinnye ibikombe 8. Wango rero nge ibyo ngarukaho kugira ngo mpe Rugaju nawe yinjire mu busesenguzi bwimbitse. N'amagambo yatangajwe na Xabi Alonso avuga ati uyu munsi ntago dutwaye igikombe,
ntago amahirwe yaje ku ruhande rwacu. Twatsinzwe ku munota 73 twizera ko biri buze gukunda nkuko n'ubundi barimo baradutsinda tukabishyura. Twizeye ko byibuza turi buze kunganya tukaza gukizwa na za penalty, ariko ayo mahirwe ntago yabaye yacu. Ati gusa icyo nishimira nuko equipe yanjye yari ifite uburyo bw'imikorere no kudacika intege muri match. Nuvuga ngo ntitwige dutsindwa ngo dusubire inyuma dutakaza icyizere, ahubwo twaforsaga twapushingaga. Ati n'ubundi turinze tugera ku munota wa nyuma tugishaka igitego kugira ngo turebe ko twakwitabaza za penalty ntibyakunda. Aravuga ati rero hari ibyiza mbona muri equipe yanjye bijyanye n'uburyo batacitse intege, bagize uko gushyiraho imbaraga. Ati bindi tutabona uko twari gukora n'ubundi nibyabaye. Kylian Mbappé yaravunitse, ntabwo twari kumushyira mu kibuga ngo bikunde. So ati hari ibyo tutari dufiteho control, ariko icyo nishimira at least ni uburyo twakinnye n'uburyo twakomeje kugaragaza ko turi present mu mukino. Ati ibyo ngibyo turabyubakira kugira ngo dukomeze twitware. Aho rero mpinjize Rugaju nibyo yatangaje, ariko kugeza ubu ikipe ye iri gustragoringa kuko mu mikino 6 iheruka muri La Liga, muri shampiyona yo muri Espagne, batsinzemo imikino 4 yonyine. Mediane ya Barcelona ibisirikiriza baro cyane, bivuga ngo ya possession 68 iravuga kuri kwiruka inyuma ya kwiruka ntabwo bivuga bivuga no gukama mu run here and there kugira ngo ikipe itabasha kubona ayicisha ama through pass ngo igende itsinde. Baramaze iminota 60 bari ku mwuka, ubakuyemo undi muntu wabafashaga physically, uri strong, ufite imbaraga, muremure, wanaganya amaduel yo mu kirere hagati, aho ugomba gutsindira Barca muri combat physique, kuko niho harimo gucurirwa imigambi kugira ngo bagutsinde, kuko niho harimo umukinnyi Frenkie, niho harimo Pedri. Bivuga ko ari umukino wa Barca wubakira. Ntabwo ikibazo ari aho basohorera baro kwa Lamine Yamal cyangwa kwa Rafinha, ikibazo naho bacurira gusohora baro. Ariho wagombaga gukomeza kugira ngo urwani no kugira ngo Barca idasohora imipira myinshi igeze kuri ba Rafinha na Lamine Yamal. Ukwemo Tchouaméni umusubije muri defense. Ye wenda yari kuvuga ngo ndashaka umukinnyi w'umutekinisien umfasha kujyana baro imbere. Ibyo wenda ushaka kubyumva, ariko kuko nawe yavuga ati ni bibiri reka nshyire mu mukinnyi w'umutekinisien bibe vuta ni kuvute, banyatake nanjye mbatake, komeza kwicara inyuma, nimbona chance nanjye nkereyo uburyo mbe nabatsinda igitego. Ariko abantu baravuga ngo kuki utakoze remplacement ya Omao byiwe. At least ushaka kwicara ukavuga ngo ninde uri gukina nka numero 10 ni Jude Bellingham, va mu kibuga shyira mu ndi numero 10. C'est très simple. Ariko ngumane aba récupérateurs banjye babiri ndatakaza yo combat physique. Icyakabiri Federico Valverde anakonfaringa icyo kintu cy'imbaraga, kuko ni umwe mu bakinnyi muri Real Madrid baba fighter bashobora kuza muri izo komba nyine mu gihe bari kubona muri Mediane bari kuba menace, kubera ko ari umuntu n'umuntu ukina muri Mediane washoboraga no kumushyira muri Mediane. Niba wumva ariho hari ikibazo ushobora no kumuzana ukamushyira muri role ya numero 8 aho hakina bakamavinga. Biramunaniye, amukuyemo, amaze kumukuramo Barcelona now it's okay. Uzi cyakurikiye kuri uwo munota agikorewe remplacement ku munota 68 5 minutes later ugenda urebe video batekeye ku ruhande Rafinha urebe, ndagira ngo mbikwereke kwizigira. Urana Rafinha ari urana umuntu bari gukina kuri kurara rumwe ko ari Valverde cyane, urimo urabibona kuko Lamine Yamal akina 7, bivuga ko ukina 11 ya Barcelona facing kabiri ya Real Madrid. Urabona Rafinha ya Croix, Rafinha akinaga na Valverde niho yakoreye igitego. Uzakoze deflection y'umupira ya baro Rafinha ashose kugira ngo ibe igitego ni Asensio. Wa undi ajyanye kuri 2, urimo urabibona. Umaze kurya igitego urabibonye kuko zikosa mu minota 5 burayi bahita baguhana nyine. Urabibonye ko umaze kugitsindwa, uyisuzana Mbappé ku minota 76 twemo Garcia, uyisuzana Alaba, ukwemo Dini Hussein, uyisukuramo Kamavinga, uzanye Dani Ceballos, uzanye undi mukinnyi ushobora kugufasha mu gusirikiriza umupira kuko deja watsinzwe, ukeneye ko haba icyo cya ball orientation, gutembereza umupira cyane. No Alaba ashobora gukina neza cyane asohora imipira, Mbappé ashobora gutsinda.
izi remplacement eshatu zarizo turi ku minota 76 nibwo yazanye Mbappe na Araba 8-2 nibwo yakuyemo Kamavinga Ceballos umva rero 8-2 rindi kosa uzanye Mastantuono usoye Vinicius Junior Vini niwe muntu wari wishe Barca wenyine muri Real Madrid and you really know ko Mbappe impamvu muzanye ku minota 76 nuko atari fit Mbappe yari yaravunitse afite ibyumweru bitatu yagiye mu kibuga muteye inshinge yaje ijeda umunsi umwe niba atari ibiri imbere ya game Mbappe batsinze demi finale bakura Atletico atahari atari ijeda ya flying bageze finale niyo mpamvu bamushyizemo iminota 15 ya nyuma noneho threats wari ufite yari kugora Barca nawe umukuyemo Vinicius kuko na Rafinha yavuze ko ari umukinnyi kandi Vini yari yishe Barca igice cya mbere yayigoraga kabisa bafataga baro bakazora kuri kurare akayirukansa umukuyemo ubura yorohereje washakaga iki kindi warutsinzwe match donc Real Madrid yakoze remplacement nabi cyane nje nicyo navuga ngiye kuvuga ku bitego 5 kuki match ibonekamo ibitego 5 aya makipe yombi afite ahantu arwaye ikipe bita Real Madrid rigana sobanuye uburyo bwa remplacement byaba costinze ariko ni ikipe ifite ibibazo cyane mu bwugarizi ndetse no muri mediane ibibazo bishingiye ku bakinnyi basanzwe ari abakinnyi bo muri axe babuze Antonio Rudiger, Eder Militao, David Alaba aba ni abakinnyi n'ubundi bari basanzwe bamenyereye n'abaxial ba Real Madrid abakinnyi bashya Dini Huijsen n'ejo bundi bamukuye mu Bwongereza Asensio ni umukinnyi uzamutse ejo bundi rumwango ku kintu bita côté experience ndetse no guhuza na partnership ntabwo iriyubaka ngo ibe ya nyayo niyo mpamvu ni ikipe binjiramo ukayikoraho igitego kimwe bibiri bitatu kandi biroroshye icya kabiri ikipe ya Real Madrid irwaye ku ruhande rw'iburyo inyuma nuvango n'ubundi Valverde amushyize n'umuhengekano Asensio yamushyize n'umuhengekano ntabwo ari kabiri nature ntabwo ari abakinnyi bakina kabiri de nature uvango aho hari ikibazo gikomeye cyane uruhande rwa Real Madrid barwaye kubona nyine umuntu ukora ball orientation uvango kuva Toni Kroos yagenda kuva Modric yagenda ntabwo barabona abakinnyi bo hagati mu kibuga bari efficace bari tayari kuba bazamura imipira ngo igere mu bakinnyi b'imbere bakine umukino nyine wa wundi uri serious wo kudictating ikipe ya Real Madrid ubwo buryo ifite ibibazo cyane bishingiye kuri defense yayo niyo mpamvu kuyinjiramo kayitsinda kimwe bibiri bitatu ari bitego bishoboka cyane murabibuka indi classico yabonetse ibitego byinshi byari 4 kuri 2 byari 4 kuri 2 n'ubundi toujours ni ikipe iragutsinda ariko kuyishyura bikaba bikoroheye nukuvuga ngo kubera ko irwaye muri izo departement ikipe ya Barcelona nayo mu buryo bwa axe yabo baracyafitemo ikibazo kinini cyane Rigana Eric Garcia na Pau Kubarsi n'abakinnyi batari kuri level ya Barcelona yo kuba bahagaze muri iriya defense ngo bavuge ngo ndayiriding who is the leader muri bo Pau Kubarsi urebye igitego Vinicius yabatsinda yafashe umupira acenga Jules Koundé agera kuri Pau Kubarsi arongera arasunika barayinjirana amunyiza hagati y'amaguru atsinda igitego vuga ngo ikipe ya Barcelona nayo mu buryo bwo kugarira muri defense yayo harimo ikibazo gikomeye cyane uwo bita igitego cy'uyu musore Gonzalo umuntu waje kudefanda ni Rafinha ya umupira bande kuwutera bakawukuramo n'umutwe ni Rafinha wari waje kudefanda kuko defense ya Barcelona nayo ifite ikibazo gikomeye cyane niyo mpamvu match kwayirebaga ku mufana yishimye kuko yari irimo ibitego byinshi cyane ariko ibitego 5 muri match ya Clasico ni igisobanuro cy'uko aya makipe afite departement zirwaye mwabonye abantu bajya bashushanya imodoka ukabona inyuma bahagize Toyota imbere bahagize nka Ferrari nuko bimeze na makipe yose ameze neza mu buryo bwo kusatira ariko inyuma yaho ugiye kuyanariza yaba ari Barcelona yaba ari Real Madrid
ni amakipe arwaye cyane cyane muri departement defensive. munyemerere dutumikira badutumye gato ubundi tuze tugaruke turacyari mu rubuga rw'imikino habayemo akantu nyine gatoya ko kwibeshya nabonye abantu bakomeza kwibaza by'umwihariko kwizigira kuri defense y'uburyo ikipe ya Real Madrid yari yapanze obita Aurelien Tchouameni no mukinnyi usanzwe ari umukinnyi ukina hagati mu kibuga mu ruhande rwa Real Madrid umutoza ajya kumushyira muri axe central yatekereje ku kintu cyitwa experience byari bikomeye cyane kuko Asensio na Dean Huijsen bose n'abakinnyi bakiri bato yatekerezaga ko agomba kuzana umukinnyi ufite experience kandi witeguye ko yakora combat physique kubera ko afite n'igihagararo. Tchouameni yabanje muri axe Raúl Asensio yabanza kuri kabiri Fede Valverde yakinnye ku ruhande rw'iburyo ahubwo impamvu abantu Fede bamubonaga buri kanya yabaga yaje muri couverture kuko urwo ruhande bashaka kuruzinya cyane kuko rwacagaho abakinnyi bakomeye cyane b'ikipe ya FC Barcelona naho ngaho hari habaye twist. Ndagira ngo tuhave unyemereye mu masegonda make uyu mukino urasiga iki kuri aya ma ekipe yombi cyane ko n'ubundi ni nayahanganye muri shampiyona kugeza ubu Barca ni ya mbere Real Madrid ni ya kabiri. Turi mu kwezi kwa mbere ikipe ya Real Madrid ikeneye byibuza kugira ikintu yakora muri transfer muri iyi window bakaba bashobora kongeramo nk'umukinnyi umwe ngo ukina muri ba myugariro niko mbitekereza. Ikindi ni amakipe asanzwe akurikiranye ku rutonde rwa shampiyona. Barcelona irayoboye Real Madrid ni ya kabiri. Bisobanuye ikintu gikomeye cyane ko bato muri Espagne izakomeza kuba tight ariko kandi nanone obita Hans Flick na Rafinha ntabwo twamufasha umwanya munini cyane wo kumuganiraho ariko Rafinha ni inkingi ya mwamba muri Barcelona yagiye praising umutoza aravuga ati Hans Flick yaje narabivuyemo nari ngiye kugenda byararangiye kuko muri Barcelona nta mwanya nabonaga ku bwa Xavi. Wabonye ko match narangiye amusanzano yarapfukamye ahita zaramuhobera aramusoma nyine aravuga ati yampinduriye ubuzima anyize ama ikizere uwo bita Hans Flick yavuze ati Rafinha afite ikintu bita intensité dukeneye cyane n'umuntu utuma ikipe ishamburiya n'uvuga ngo niwe twubakiraho uburyo bwe bw'imikinire ye buradufasha cyane kugira ngo n'ikipe izamure ritme. Twaganiriye Super Coupe yo muri Espagne ariko isaha ya